bakunzi b'ikiganiro Sange Sakurura amahoro, tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuganira ku ijambo ry'Imana duhereye ku buhamya. Uyu munsi turabona ubuhamya bw'umukozi w'Imana, muraza kumubona, ariko ntekereza ku buhamya bwe byanyibukije ijambo dusoma muri Yesaya igice cya 42. Reka mpere ku murongo wa 6. Njyewe Uwiteka naguhamagariye gukiranuka, nzagufata ukuboko, nzakurinda nguhe kuba isezerano ry'abantu no kuba umucyo uvira abanyamahanga, no gufungura no guhumura impumyi, ukabohora imbohe, ugakura aba mu mwijima mu nzu y'imbohe. Ndi Uwiteka niryo zina ryanjye, icyubahiro cyanjye sinzagiha undi, n'ishimwe ryanjye sinzariha ibishushanyo bibajwe. Dore ibya mbere birasohoye, n'ibishya ndibamenyesha, mbibabwire bitari byaba. Turakurikira rero umushyitsi wacu, mbabwire ngo turaza kubona mu bifatika ko Imana iba igufite umugambi mwiza, ishobora kugukuranika kugeza ahandi. Reka umutumirwa wacu rero w'uyu munsi atwibwire, hanyuma adusengere mbere yuko dutangira. Nitwa Mujawimana Maria Rosa, nkaba ndi umubyeyi w'abana 3, mfite umugabo. Ndashima Imana, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Amina. Wadusengera. Kadusenge. Mwami w'amahoro, rukundo rutagajuka, turagushimye, turaguhimbaje, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Amina. Turagushimye ko wadukunze urukundo tutabikwiye, kandi wadukuruje amaboko yawe uratwiyegereza, ni ukuri uhabwa icyubahiro. Amen. Waturobanuye mu magana menshi, none wemeye yuko tuba mu ruzabibu rwawe, nabyo turabigushimira. Amen. Aka kanya tugiye mu kiganiro, turakwinginga ngo ntabe ari twe, ahubwo ku musozo wa byose birangira izina ryawe ari ryo rihawe icyubahiro. Amen. Ngwino bane natwe, Mwuka wawe wera bane n'imitima yacu, ijuru ryose ryishimire kubana natwe, kandi ku musozo turashima izina ryawe. Amen. Byose bibe uko ushaka, kubwa Yesu umukunzi wacu. Amen. Amina. Marie Rose, turakwishimiye, tugaye ikaze. Niyo nkubaze se ubundi watubwira muri makeya uko wabyirutse, uko wabayeho ubuzima bwawe? Yego. Ahantu mvuka ni ahahoze ari muri komine Rutonde, ariko uyu munsi ni mu karere ka Rwamagana. Navutse twari abana 2, nisanga ndi umwana umwe, ariko mba kwa sogokuru kubera ko papa yari yarapfuye, ntabwo muzi. Mama nawe yapfuye ndi mutoya, ubwo rero nabyirutse mbona ndi kwa sogokuru nyine. Mama ufite imyaka nk'ingahe ko bakubwiye? Imyaka 8. Nibwo mama wawe yapfuye? Wari ukiri muto cyane. Ariko papa ntabwo yapfuye icyo gihe, kuko ngo yasize mama atwite inda yanjye y'amezi 8. Ubwo rero niko kwisanga kwa sogokuru, niho navukiye. Niho wakuriye? Niho nakuriye. Burasa niho nakuriye? Ni naho wavukiye? Niho navukiye. Okay. Ahubwo mu gushaka kwigira hejuru gatoya, kuko sogokuru nawe yaje gupfa mu myaka nka 12. Ufite imyaka 12? Yego. Nisanga ndi kwa marume, umuhungu we wari mutoya. Ubwo kubera ko haba, murabizi kurera abana, ari umwana ntaba yumva ko hari iwanyu, ari nawe ntuba wumva ko ari uwawe ngo ushyireho ingufu nk'izo wagakoresheje ku mwana wabyaye. Ubwo nisanze nagiye ndi mu muhanda nyine, naraye aha niriwe aha, naraye aha niriwe aha, murabyumva nyine. Mu muhanda? Ariko si mu muhanda nyine ngo waraye mu muhanda, ni ukuvuga ngo nuko wagenda uva mu rugo ujya mu rundi? Yego, ariko hari nubwo nararaga hanze kubera kutagira aho. Bwari ubuzima bugoye. Mu myaka 12 n'itatu? Mu myaka 10. Ubwo nahavuye mfite imyaka 14, kuko hari nyuma ya jenoside. Nuko ubwo rero igihe cyageze, umubyeyi umwe wari uzi mama wanjye aravuga ati, uyu mwana nta mpamvu yo kugumya ngo abungere, tutazi n'ahantu aba, wamwifatira nkamugira uwanjye. Ubwo wamaze imyaka ingahe aho ngaho? Ubwo ibyo bita uti ndi mu muhanda ndara hamwe, undi nkarara hanze? Yamaze imyaka ingahe? 2 cyangwa 3, kuko ubwo buzima niko nabumazemo. Ubundi nibona nsubiye muri uwo muryango k'uwo mubyeyi, Imana imuhe umugisha kuko aracyariho, kandi ni mama wanjye. Amina. Amina. Ubwo rero nawe yabonye ko bidashoboka kurera umwana kandi ahahoze ari iwabo hahari, biba ngombwa ko ashaka ko najya kure y'iwacu. Hari umuhungu rero nawe yari yarakiriye w'umusirikare, ariko yabaga kuri gereza ya Nsinda, yari afite mushiki we mu Gitega.
mu Gitega ubwo ni hehe? mu Gitega hano mu karere ka Nyarugenge. Hano i Kigali. Aravuga ati noneho uwo mushiki we yaje kurwara, aravuga ati genda umurwaze, wenda nibinashoboka wagumayo, Imana ikazahacira inzira. Nuko ubwo nuko navuye Rwamagana. Nje ariko i Kigali mbona ntabwo ndi buhashobore, kuko nabonaga ari ubuzima busa n'ubushaririye, nabonaga bitazakunda rwose, biba ngombwa ko nsubira i Rwamagana. Ariko nanone ubwo muri uko kubunga, wavuye aha wagarutse aha, mbona ntibiri bukunde, ndongera ndagaruka. Ngarutse ngeze kwa wa mushiki wa muhungu, aravuga ati weya ntabwo byakunda ko tubana. Ubwo mubyara wabo rero aranyitwarije. Twari dutuye mu Biryogo hariya hafi ya Tari Inyota, niho nakuriye. Ubwo wari ufite imyaka ingahe? Ubwo nari maze kuba mu myaka 17. Umaze kuba inkumi? Yego. Tukira se wari aho wari warize, wari ugarukiye kange ni warize, byari bimeze bite? Nize primaire yonyine, kuko sinigeze mbona ubundi buryo bwo kwiga. Kubera ubwo buzima bwari bumeze gutyo. Ubwo buzima bwari bumeze gutyo. Hari n'imyaka umuntu ageramo kumva rwose n'ubuzima bumwe burahagaze kuri we, akumva afite n'ubundi ku ruhande rwe. Ubwo rero kuba narinda aho mu Biryogo, hari mu muryango noneho w'Abayisilamu. Ariko nkuriramo njyewe naramaze kwakira ubutumwa gatoya bw'Abadivantiste, busa naho budafashije. Ubwo urabyumva ntibwari bufashije. Ndagenda ka kantu gatoya nari mfite no kuba mu Bayisilamu, nkumva ntabwo nzareka nzaba umuyisilamu. Mbamo ntibyateye kabiri, urumva nari maze gutuza rwose. Mbonye umuryango barankundaga, nta n'umwana bari bafite, kuko bari barabuze urubyaro. Baranyikundira, wumva bari babonye baragutetesha. Ariko uwo muteto ntiwamaze kabiri, kuko bahise bantera inda. Yewe nterwa inda n'umuntu nakubwira ngo ntabwo twari tuziranye, kuko ubwo ni amateka ntashaka kuvugaho cyane kubw'umutekano. Ariko ntabwo uwo muntu twari tuziranye. Ntwara inda, biba ngombwa ko wa muryango uvuga uti ukatubwira umuntu waguteye inda. Namuvuga bakumva ntibikunda, kuko nta nubwo turi mu kigero kimwe, nta nubwo twari duhuye. Yewe ntabwo byashobokaga rero, aribo ntibabyumvaga, kandi nawe sinari kuvuga ngo natewe inda n'uyu nguyu, kuko ntabwo twari tuziranye. Yewe nuko bibaye ngombwa ko banyirukana. Banyirukanye, ubwo ubuzima bwo mu muhanda burongera buratangira. Noneho mwite i Kigali, urumva mu Biryogo nawe murabyumva, nta kazi, nta muryango, n'inda, nta kindi kintu nzi, nta muntu tuziranye. Urumva ubuzima bwari butangiye, nibwo noneho ubuzima bwari butangiye bushaririye noneho cyane. Bwari bushaririye, kandi noneho no gusenga nta n'ibyo urumva nari nzi. Byari ibintu bisa n'ibikakaye ukwabyo. Ariko buriya Imana ntabwo ijya ibura ukuntu ibigenza. Uko byagenda kose ifite ukuntu ikubana mu bugoryi bwawe, ariko ikakubana nk'umubyeyi. Nabayeho gutyo ntwite, kuko ndibuka hari ahantu nararaga, ariko nagiye kureba ngo nzarebe ko nahahereka n'umwana wanjye, nsanga barahubatse nta n'ikimenyetso gihari. Ariko nirirwaga ahangaha ndi kumwe n'abantu, wowe ugatekereza ko mba kwa runaka nawe agatekereza ati wenda burya aba hariya. Bikaba gutyo, ariko byageza ku mugoroba nkajya kwirarira aho hantu hanze hatari mu nzu, kuko nabibayemo biba kuko urumva banyirukanye ntwite inda y'amezi 2, bigeza ku mezi 8. Bigejeje ku mezi 8, biba ngombwa nyine yuko wa mumama wari waranyiyakiriye n'ubundi w'umuyisilamu avuga ati rero, kuko nagiye kubasezera, byageze aho ndavuga inti uko byagenda kose ndabona nshobora kuzapfira i Kigali, ibyiza uwagenda nkazajya kugwa aho navutse, Rwamagana. Wenda abantu baba bazi mama wanjye bazantaho twatsi. Niko nabyumvaga. Ariko kubera kumenyera kurara hanze rero, no kumenyera kuba mu muhanda, numvaga nzagenda n'amaguru, kuko numvaga kuva mu Biryogo kugera i Rwamagana ari hafi. Niko nabyiyumvise. Ninda noneho yari yarananguye nabi, nta n'isura nagira. N'inzara, Imana we. N'inzara. Buriya hari ikintu Imana yanyigishirijemo hariya, nahuraga nseka. Ntabwo nzi ikintu cyari cyarabaye, washoboraga no kuza ukantuka agaseka. Nuko gusa warasinziraga nijoro? Ntabwo gusinzira n'ubu bijya bintwara igihe, nuko hari ukuntu Imana ibikora, kuko byantwaye igihe kugira ngo nzongere gusinzira. Namaze amezi menshi ntasinzira. Nuko ubwo rero
mfashe gahunda nemeje yuko ngomba kujya i Rwamagana kuko numvaga wenda ngiye kubyara, nkavuga nti nabyarira hafi y'abantu bazi umuryango wanjye, nibwo nagiye gusezera aha hantu, kuko uko byagendaga wa mama yarazaga akambaza se umeze ute, nubwo yanyirukanye kuko urumva yaranyirukanye nta handi nari bubone kujya, biba ngombwa yuko mba hafi ye. Nuko igihe kimwe rero ndavuga inti reka njye kubasezera, numvaga ndi bubasezere nimugoroba batashye, ejo nkagenda nkafata urugendo. Ngiye ndamubwira inti rero numvaga ngomba kugenda, numva nshaka kujya kuba i Rwamagana, ibyo ari byo byose nimbyara nkaba nagira ikibazo ngapfa, umwana wanjye wenda azasigara mu muryango wanjye. Hanyuma umugabo waho arambwira ati rero ejo ntuzagende, ahubwo ejo uzaze nguhe itike, ejo nimugoroba uzaze gutwara itike. None se ufite itike? Ntihoye. Ufite se ibintu by'umwana? Ntihoye. Ati rero ejo uzaze nguhe itike. Kumbi wa mumama yari yarakoze ikintu, Imana ijya umuha umugisha, yari yarakoze ibintu bishoboka byose, kuko ibintu by'umwana byose yari yarabiguze, byose ku murongo. Nubwo tutabanaga ariko ibintu by'umwana byose yari yarabiguze. Nuko ndi bugende rero kugira ngo, numvaga nari namaze kumva ko bari bumpe nk'ibihumbi 5. Urumva nta mituweli zabagaho icyo gihe. Ubwo uri muri kangahe mbese? Mu bihumbi 2. Ubwo ngiyeyo bahita bambwira bati rero uzi itike tugiye kuguha? Ntihoya. Nuko ugenda ukazana ibintu byawe ukagaruka hano, ukabanza ukabyara, hanyuma numara kubyara uzabone kugenda. Mu by'ukuri burya Imana itubana ukuntu tudashobora kumva. Nahise numva ari nk'ukuntu wanyambura ikintu cy'igikote kikikubita hasi. Numva sinagira gahomba, nta wundi muntu nabwiraga, kumva ko nari nkeneye ahantu ho kubyarira, ibyo bintu byari bikenewe. Nuko ubwo naraje numva rwose ngarutse mu muryango, banyitaho kuko nahamaze ibyumweru 2 mpita mbyara. Mbyara umwana mwiza w'umuhungu, n'ubu arahari, ni umusore, urumva ko afite imyaka 21. Nuko ariko ubuzima ntabwo bwabaye bwiza, kuko maze umwaka mpaba, n'ubundi bantu baratanye, noneho umugore n'umugabo baratana. Urumva noneho sinari kujyana n'umugore aho agiye, sinari kugumana n'umugabo aho ngaho, byabaye ngombwa ko mfata inzira nanone n'umwana noneho mu mugongo. Ariko noneho ubwo urumva nari ntangiyemo no gukura no kumenya ikigomba gukorwa, byabaye ngombwa yuko mfata umwana ndamucumbikisha, nkavuga ngo ubu ngiye kuzajya nshaka ibiraka, ubwo uko bizajya bigenda tuzajya tubaho n'umwana. Noneho twaje gukora ikiraka muri exposition, njya mbyibuka, bari buduhe amafaranga ageze ku bihumbi nka 30 na bingahe, bampamo ibihumbi 7 byonyine. Kuki se? Barantwambuye nyine. Twambuye ibyo bihumbi 7 rero. Hari umuhungu wasengeraga ku itorero rya Horebu ry'Abadivantiste, twari twaramaze kumenyana, aravuga ati rero ibi bihumbi 7 bizana ahantu mba, ufate hari akazu kahaba k'agashamburete, ndinginga nyir'urugo, hanyuma afata ukwezi kumwe. None ibyo bindi 3,500 biri bugire icyo wenda biri bukumarire. Burya amafaranga y'icyo gihe muri 2001 yaragifite akamaro. Washoboraga no kuguramo agasafuriya ka 700, ukaguramo n'utundi tuntu. Nankanswe muri urwo rugo, n'ubundi nakuyeyo udusafuriya nka tungahe, cyokora nari mfite matera n'igitanda, ndabijyana. Wa nyir'urugo uwo muhungu yabagamo yari umukecuru, ariko yagiraga amahane, yemera ariko ya mafaranga, kuko Imana yari iri kumwe nanjye. Amina. Noneho ubwo tugiye kubibana n'umwana, nta kazi. Abantu bose bari bazi, kuko nari mfite umwana mwiza uteye ubwuzu, baravugaga bati uriya mwana afite mama we w'indaya, kuko ntabwo ari kubyumva. Nta mugabo umuntu waba muri iyo nzu se ubwo ubundi yari umuntu nyabaki. Bari bazi ko mama w'uwo mwana yari indaya, nkanswe abenshi batari bamuzi, kuko ubuzima uko bwari bumeze, ntekereza ko n'uwo ari kugura atari kungura, bwari ubuzima busa n'ubuncaririye. Nuko ubwo rero aho ngaho niho namenyaniye n'umumama wari ufite ibintu bya saro yakoraga kwa Rubangura. Umukobwa waho akunda umwana akamujyana, yamujyana wa mumama ngo agahita abona umwana arasa nabi,
akunda umwana buriya Imana ujye uyubaha mu buryo bushoboka bwose kuko Imana yajyanye nanjye ntabwo nari nyizi urumva mu by'ukuri urumva nari nyizi se ntabwo nari nyizi nuko ibana nanjye ituma urukundo rwayo ruba ku umwana ntabwirirwe umwana ntaburara akarya muri rwa rugo njyewe nubwo nabwirirwa nkaburara n'ejo nkabwirirwa ariko umwana hari ukuntu arya uwo mumama yamuguriraga n'imbuto akagira gute kuko ngo yabonaga asa n'umuhungu hano wa mukobwa araza arambwira ati rero mama yifuza kukubona ndashaka kukujyana hanyuma mukavugana ariko mu bintu muzavugana uzamubwire ko ushaka kwiga gusuka ndangije rero ngiyeyo ikintu cya mbere yarambonye ahita arira ararira ati mbabarira kuko nari nzi ko uno mwana nyina ari indaya numvaga nyina ari insharutse ntazi ati rwose mbabarira kuko ubwo yarabonye uko meze wenda ndamubwira inti ariko jyewe numvaga nshaka kwiga gusuka se mwankundira nkazaza gusuka kubera ubuzima nari ndimo ahita avuga ngo ngo gusuka ntabwo we wabyiga ngo bishobore ngo kuko ngura umukecuru kandi waba ufite imyaka nk'ingaho ubwo ngubwo 22 yewe usa n'umukecuru yewe ndavuga nta kibazo njye mpa amahirwe aravuga ati oya kuko ubwo urumva bakoreraga ahantu heza ku muntu umeze gutyo usa nabi n'imyenda nuko ariko ndahatiriza umukobwa we yarambwiye ati ntucike intege mama burya nawe agira impuhwe wowe uzajya ujyayo tu ubwo uwo mumama yaratuye i Nyamirambo hejuru niho twari dutuye ahantu bita kuri kariyeri hanyuma nkava aho ngaho nkajya kwa Rubangura n'amaguru ngiye kwiga ibintu byo gusuka yageze arakwemerera byari ukwihambira kuko we ntiyabishakaga ariko yajya kubona akabona mu gitondo nagezeyo ngakoropa nkaba nafurutuye swime mbese ageze aharankunda abona ko mfite umumaro mfite n'ubushake ariko ntabwo yabinyigishije njye nararebaga nabireba ubwo nkataha nkashaka nk'umuntu ufite udusatsi muri karitsiye nkamukorera bikananira uruhande rumwe bigakunda urundi ruhande ntibikunde ariko bigeze aho birakunda ubwo sinkubwiye ko muri iyo minsi kubera ko urumva sininjizaga cyangwa ngo ngire ikindi kintu nkora byabaye ngombwa yuko umwana mwikuraho yaramaze kugera imyaka 3 n'amezi 7 mwikuraho muha papa we byari bitugoye no kumusiga amusiga mu gasozi biba ngombwa ko nikuraho umwana n'igihe cyo kwiga cyari kigeze kandi wabo bari bifite ari umuryango ushoboka umwana mwikuraho angira ubuzima bwanjye ubwo rero bidatinze byageze aho gusuka noneho ndabishobora nkajya mbona 1000 nkajya mbona 2 Imana ibana nanjye mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko ubwo buriya nubwo ubona abana bababara bameze kuriya hari ibintu bipfirira muri bo kwifuza umwenda nk'uwa rubanda kwifuza kubaho nk'uko abandi babaho burya nubwo tujya turenga intera tugasimbuka tukagwaha ariko hari ibintu biba byarapfiririye muri bo ibyo rero nibyo byavundutse muri njyewe ntangira kumva ko utangiye kubona amafaranga ntangiye kubona amafaranga nkumva ikintu nari narabuze noneho nshobora kukiha amafaranga ubwo ayo mbonye akaba ku mwenda ariko wari uki muri ka kazu cyangwa akazu naje kukavamo akazu nyine natangiye ubwo urumva natangiye kujya kwa Rubangura ka kazu sinari bubashe kukishyura biba ngombwa ko njya kubana n'undi mumama n'ubundi w'umusiramu wari ufite abakobwa tungana ngiyeyo rero naho uhuriye n'ibibazo urumva kuba mu muryango ugiyemo nta kintu uri bwinjize kandi uri bubyuke ugenda mu gitondo byari ikibazo mva nkubwire byari ikibazo nahakuriye no kurwara igifu biteye ubwoba kubera gutekereza nabi no kuza ugatinya kurya ibiryo by'abandi kubera ko nta kintu winjiza ubwo hariho kunamba hariho kunamba ariko byageze aho kuhaba rwose birananira kuko rwa rugo twabagamo mu inzu bari barayivuyemo barategetse umugabo ko nawe agomba kuyivamo kuko inzu yari yaraguzwe n'umugore kandi umugore urumva yarari isaga n'ahari ku gasozi
byabaye ngombwa yuko inzu bayivamo bayisiga nta muntu urimo, biba ngombwa ko njya kuyibamo. Rero nyibamo nta kindi kintu kirimo, ariko numva nibura ariho naturiza. Wumve neza yuko natinye no kwimura ibintu byabaga k'uwo mumama, nkajya ndara ku ideyi. Noneho ubwo urumva ko nari ntangiye noneho kubona 1,500 ibindi by'abantu bakora amafaranga menshi. Urumva jyewe ntabwo nari ntaragera ku rwego ruhanitse, nakoraga uko ubushobozi bwanjye bungana. Urumva sinari nanabizi, narabikoraga gusa kuko byageze aho wa mumama turatandukana, uwo nigiraga ibyo bintu byo gusuka kwa wa wundi wakundaga umwana wawe. Turatandukana, biba ngombwa ko bari batangiye gusana kwa Rubangura. Ubwo rero abantu bakoreraga kwa Rubangura bose baratatanye, bashaka ahandi hantu bashobora gukorera, nuko nisanga nanjye tutakibana nyine bitagikunze. Ubwo rero nasukaga abantu bo muri karitsiye, ariko Imana ibana n'amaboko yanjye. Nkasuka umwe, ejo akanzanira undi, amina, ku mafaranga makeya, ariko nanjye ndatangira ndazamuka. Noneho rero muri bya bintu, ikintu nari ndwaye, numvaga nkeneye kwambara neza, nkumva nkeneye gusa neza mu buzima bwanjye, ibyo utabonye mu myaka yose, ibyo ntabonye mu myaka yose. Ariko hakaba hari igikomere nigeze kugira kuri rwa rugo nabagamo. Hari umukobwa nyine twanganaga, igihe kimwe ngiye gusenga ari ku isabato, ndabyibuka hariya aho ibitaro bya Nyamirambo biba, burya habaga irimbi. Noneho ninjiyemo nyine ntambitse ngiye kujya ku rusengero, arampamagara ati garuka, kuko nari nambaye ijipo ye. Arambwira ngo ngwino ukuremo iyo jipo, nanjye ndayikeneye. yewe icyo kintu cyambaye ku mutima, numva nkeneye imyenda yawe, ku buryo amafaranga yose nayakoreye. Urumva gukorera 1,000 ugatinya kukirya, ejo ugakorera 500 ugatinya kuyarya. Ubwo nabagaho intica ntikize kugira ngo nzagere ku 8,000 ngure ya jipo. Nuko ubwo naho indwara yanamfatiye, ubwo nkize bimwe by'umuruho usanzwe, ariko ninjiye mu wundi muruho wo gukunda imyenda. Nkumva ko ntashaka umuntu uzongera kunsuzugura kubera ko nta mwenda mfite, nkumva ko ntashaka umuntu mbese uzabibona ukundi, nanjye ngomba kwihaza ku mwenda uwo nabuze. Ni ukuvuga ngo amafaranga yose nakoreraga, kandi icyo gihe amafaranga yaranabonekaga, amafaranga yose nakoreraga nayaguraga umwenda. no kurya n'ushaka biroreye, kurya nta kintu byari bimbwiye. N'ubu kurya ku manywa bijya bimvuna, kuko ubuzima nabayeho bwatumye kurya kwanjye ubundi ntabwo bijya bintwara umwanya. Ariko nkumva ndashaka gusa neza. Ubu urumva umukobwa w'inyamirambo, noneho ntangira na makiyaje n'ibintu byo kwisiga. Jyewe narisize, hari igihe njya ndeba abana bambaye deshino, umuntu akababwira ati kuriya umwana yambaye nabi, nkumva ndamusetse, kubera jyewe ibintu nabayemo ku buryo keretse ikitambara. Cyokora wenda kuko nishinzaga ko mfite amaguru mabi, ntabwo nigeze nambara mini. Ariko ibindi byose uzi bibaho bigezweho muri make, umva narabyambaye, bigezweho byose bisumbya n'ubushobozi bwanjye. Ureba aho urinda kwihambira kugira ngo wambare icyo ushaka, ariko ngo umuntu atazagusuzugura. Ese urumva hari Imana nahaga agaciro, aho yankuye nta nubwo nari nkihibuka, ntabwo nari nkihibuka pe. Urumva kwa kundi nari meze, byari ibintu bimboshye, kuko numvaga umwenda wanjye ugomba gusa n'uko nsa. Makiyaje, inzara, njyewe ntabwo nisigaga inzara verine zisa, nisigaga verine 5 ku ntoki. ni ukuvuga ngo habagamo amabara nkunda mu buzima, nkunda move cyangwa se ibibara bipika. Ubwo nibyo nabaga mfite ku nzara cyangwa ku maso. Hari ibintu bisiga, abantu babizi, ibyo bita maskara, cyangwa se ku munwa nisigaga ibintu bijyanye n'ibyo ndi bube ndi bwambare. Kandi nabaga nzi imyenda ngomba kwambara muri icyo cyumweru, bikaba binsaba ko n'izo verine arizo mba ndi gushaka. Yego, byari ibintu bimpangayikishije rero, kuko n'amafaranga yanjye niho yashiriraga. Ntabwo amafaranga yigeze ngirira umumaro. Urumva n'umwana nubwo yagiye mu muryango, ntabwo yigeze yongera kumbona ukundi ngo namugirira umumaro. Yongushyiraga akabutura, kareka kubera ko numvaga nyine nari mu muryango bamuhaye byose, numvaga ko ari njyewe wirebaho. Nuko hahandi rero ibyo nakubwiye byo kwibana no kuba mu buzima bugoye, nta nubwo numvaga ko nzashaka. Oya, numvaga nta mugabo nzashaka, nkumva isebuni nashaka nte, nta n'umuryango numva mfite ngo wenda ngo najya kuwereka ibirori. Nkumva sinzi ubuzima bwanjye icyerekezo bufite. Cyo koze icyerekezo bwari bufite
numvaga ko ngomba kunezerwa mu byo mfite, ukambara neza ukisiga neza ugasa neza, kandi jyewe ubuzima bwanjye bwari uwo munsi, ejo burya ntihabaga ari ahanjye, numvaga ko icyo nshaka ngomba kukiha uwo munsi, ejo bukazacya uko bukeye, utabika udufaranga kareka n'ibyo kubika amafaranga ntabwo byandebaga, kuko numvaga ko sinzi n'impamvu nishyiragamo ko ejo nshobora kuba napfuye, ariko icyo nshaka ntakihaye. Igihe rero kimwe cyarageze numva ko noneho nkeneye no kugira umuryango, ariko nkumva umuryango nzagira sinzi uko uteye. Muri iyo myaka hari abasore baza kukurambagiza cyane, barazaga benshi, ubwo bamwe n'ababaga bameze nkanjye, abandi n'ababonaga navamo umugore, sinzi impamvu abantu babaga bamfitiye icyizere, ariko jye nta n'icyizere, yego, ariko nkabona rwose sinabishobora, kuko nta muntu uzantegeka ngo mushakire ishati, nta muntu uzantegeka ngo mushakire amasogisi, ibyo bintu numvaga bitandeba, ariko nkavuga nzasaza gutya bwo ntese ubu bizagenda bite, numva ngomba kugira urugo, ariko nkumva urugo nzagira, hari kera mbabaye nkozwa hirya nkozwa hino, nigeze kuvuga ngo Mana uzampe umugabo ufite abana, ndebe ko mwanga nk'uko abantu banyanga. Burya ibintu twatuza akanwa kacu ni ibintu bitangaje, kuko naje kwisanga nkundana n'umugabo watanye n'umugore ufite abana, biba ngombwa ariko ko njyewe ngiye muri yaje, naravugaga nti nshobora kuzagerayo bikanga, ntibyanga nzigarukira, nta n'umuntu uzabinkubitira, kuko nta n'uwo ndiza, numvaga nta muntu mbabaza. Noneho njya kubayo, nsiga nishyuye inzu n'ibintu byanjye bisigayemo, kuko ubwo byageze aho ngaho ngera nkodesha, kuko hahandi baje kuhagurishaho nabaga, biba ngombwa ko njya gukodesha. Rero njya gukodesha nibwo nagiye no gushaka. None se gushaka nuko mwariyumvikaniye muragenda cyangwa twariyumvikaniye, nta bindi, nta kujya mu murenge? Reka ntabwo nashakaga umuntu njyana mu murenge, kuko numvaga tutazashobokana. Muragiye rero utashywe rero, kandi byo gushobokana, hanyuma ejo tuzananiranwe tujye gutandukana, numvaga bizamvuna. Turagiye, nkumva rwose amezi menshi muhaye ni nk'3, avuga amezi 3 nashira ubwo nzahamayo. Tugiyeyo mbona birakunze, mbona buriya uko byagenda kose twaremewe kugira imiryango, byagezeyo mbona ko aho ngaho ariho ngomba kuba, usanga imico irahuye, nsanga wenda nta nubwo yari inahuye, ariko nahise ntekereza ko nanjye ngomba kugira umuryango n'ishyikiro, mbona ntekereza kuvayo, nimbona n'ibitagenda ukuntu nzavayo abantu bazamfata, sinzi ikintu cyanteye isoni, byageze aho bintera isoni, kandi ubundi byari byarageze igihe numva nta n'isoni ngira. Nuko ubwo rero muri kwa kuba muri uwo muryango, urumva we yari afite abantu bava indimwe bake rwose, afite na papa we, mbabazwa n'ukuntu batumvikana, birambabaza nkumva kubera iki njyewe singira uwo tuva indimwe, singira umuntu duhuza, mama papa naramubuze, none abangaba ntibumvikana. Ndavuga mwebwe nzabasengera, hanyuma bigende gute, muzagera aho mwumvikana. Ngo kuko nahagurutse rero mvuga ngo ngiye gusenga. Amina, urarambega ishyaka ryiza. Ndavuga nti ngiye gusengera aba bantu. Hari ahantu basengeraga ku rusengero rumwe rw'Abadiventiste, bagira amateraniro yo mu mibyizi. Imba ngiyeyo rero nasanze hari umusaza witwaga Felicien yari arimo kwigisha, avuga ngo Yesu avukira mu isi, abari babishinzwe ntibigeze babimenya. Ni amagambo aboneka mu gitabo kimwe cyitwa Intambara Ikomeye, ngo ariko ngo icyatumye abantu batamenya, Abisiraheli batamenya ko Yesu yavutse, ngo ni nako bizagenda ngo mu kugaruka kwe. Mbese Kristo azagaruka ntibimenyekane. Noneho ariko ndangije ndavuga, ndebye ukuntu habayeho n'inyunganizi, sinzi niba uhazi aho ngaho, uzi ko habaga iteraniro ririmo abantu benshi, ukumva ni amasomo ashingiye muri Bibiliya. Ndavuga ariko ubundi nigeze mbaho nsoma Bibiliya? Ntangira kwibaza, imyaka yose nasenze buriya nigeze menya Bibiliya? Nankanswe bwo ngubwo, nubwo nitwaga ngo ndasenga nta Bibiliya nagiraga. Nuko igihe kimwe rero ubwo navuyeyo menye neza yuko
mu bantu batindije kugaruka kwa Yesu nanjye ndi ntaha numva ba bandi nagiye gusengera ngo bazahure ahubwo ari njyewe ukenewe ndavuga se ubu njyewe Yesu ndamuzi ntangira kumva ko mfite ishyaka noneho ryo gusoma Bibiliya amina ndagenda ndi mu rugo urumva nta Bibiliya yahabaga nahingukiye ku gitabo cyari igitabo niyibiye ahantu kuko nabonye batagisoma ndangije ndagiterura ndakijyana igitabo cy'intambara ikomeye nsoma ikigo cya mbere cyitwaga ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu aravuga ngo igihe Yesu yari ku musozi wa Elayono ngo areba Yerusalemu ngo yarijijwe nuko yabonaga ngo abantu ngo bo mu minsi y'imperuka ngo bazaba bameze ngo nk'abatumye Yerusalemu irimbuka ubwo urumva noneho nari nsigaye nsoma ibintu bikaza iwanjye ntabwo nari nkibishyira ku bandi ndakomeza ndasoma mu gice cya kabiri cyavugaga akarengane ko mu binyejana bya mbere ku paje y'icyo gitabo ni paje ya 40 ariko paje mu gitabo gitoya nabonye ari paje ya 38 handitsemo ngo bavugaga uko akarengane kagiye gakurikirana noneho barandika kuri paje iheruka ngo ariko se kubera iki ubu akarengane noneho kasinziriye kadahari aravuga ngo ni ukubera ngo ku itorero ryivanze neza ngo ubwo ngo hazabaho ivugurura nyine ngo hakaboneka itandukaniro umukristo n'utari umukristo nyine bakagaragaza itandukaniro akarengane kazagarukana ubukana bukomeye urumva ibintu byari bisigaye bibi wanjye ntangira wumva ni amagambo akugenewe ntangira kumva se ndi umukristo numva ntabwo ndi umukristo ntangira kugenda nicira urubanza nkajya ngenda numva amajwi avuga ko ntashyitse rwose ntangira kwibaza se impamvu akarengane gasinzirije benshi ni ukubera ko utashobora kubona umukristo n'utari umukristo ngo batandukanye ayo magambo agahora ankubita numvaga ubundi ameze nk'inkuba ubwo nakoreraga i Nyamirambo nsuka ubwo nakoreraga i Nyamirambo noneho igihe kimwe ngiye ntuye Kimihurura igihe kimwe ndabyibuka rwose ko nkata byari nijoro kuko mbere urazi ko twagendaga mu masaha ya nijoro aho twarangirizaga akazi niho twatahiraga nyura kuri Cadillac nyuze buriya Cadillac habaga ubu barahashenye ariko burya haba abavandimwe bacuruza imibiri yabo uzi ko ariko ndavuga ubu ntibagiharije baracyahaba n'ubu baracyahaba na n'ubu Cadillac n'ubu itakihaba baracyahaba burya ku muhanda yego n'ubu baracyahaba rwose nuko ngiye kumva numva umuntu usa n'unkozeho mu bitugu kandi ari ndi kuri moto aravuga ngo nkubwiye ngo ubwirize aba bantu wababwira iki kandi musa ndakebaguza ariko nari ndi kuri moto urumva byari ibintu byanjye ntabwo umumotari we ntabyo yumvise urumva ntiyanabimenye ndavuga aba bantu kandi dusa icyo kintu ndakijyana ndakibana ariko nkajya nkicecekesha urumva natangiye kugenda nijima nkonja ariko abantu batazi ikintu kinkonjesha nuko ubwo rero igihe kimwe ndavuga se ubundi ukuntu nabibayemo byageze aho ryajwi riraceceka wabibayemo no bya bindi ryajwi rya kugira urasana baba birongera biraceceka bicecetse ubwo ariko ni nako nkomeza buri jeding kujya kwisengerera hahandi kuko numvaga nkeneye kumenya uzi ko iyo umenye kimwe ushaka no kumenya ikindi nuko natangiye nshaka kumenya iki ari byo bigaruka bikanakubita no ku mico yanjye igihe rero cyarageze hashize nk'amezi 6 nanone ngeze hahandi numva kuri moto nkubwiye ngo ubwirize aba bantu wababwira iki kandi musa iryo jwi rya kabiri ryo ryaranyishe riranyica numva ndahinda n'umuriro ndavuga se turasa gute ko none se ubu ngubu uzi kuburana n'umutima unsa nabo gute njyewe sinambara mini ariko ubwo nubwo navuga ngo sinambara mini nambaraga na mukondo wazi na tudeshire naratwambaraga mbese utuntu twose two kwambara nakubwiye ko icyo ntambaraga ari mini ndavuga ndasa nabo gute ariko ntangira kumbona imico yanjye ndavuga rero ubu hari ukwirwanirira ndavuga ubu nuko mba nisize nuko mba nambaye nkabo kandi ibintu ndabikunda ibintu se nzabikira gute ni ruto kuko
haba ku mutwe wanjye habaga hariho amabara njye ntabwo nari nzi gusuka ibintu by'umukara oya nasukaga move nkasuka bya bindi uzi nyine nkunda by'umutuku n'umuhondo nibyo byabaga biri ku mutwe wanjye nkavuga rero ibi bintu nanone ntabwo nzabishobora ikintu cyagomba ni uko umusatsi nawukuraho nkasigara n'uwo utazajya ukenerwa gusuka kandi umusatsi narawukundaga naranawugiraga wari mwiza ariko ubwo umugabo wanjye nawe yakundaga umusatsi ndangije ngiye kumuganiriza ndamubwira ariko nk'ubu niyogoshesheje byagenda gute aravuga ati niba ari abapasitori rero bakubwiye kunkuriraho umusatsi uzababwire ko atari bo bakurongoye hanyuma numva ko umusatsi akiwukomeyeho kandi nari narigishijwe neza ko ngomba kuganira n'umugabo ubwo urumva uko byagendaga kose nubwo nari umwana w'umuhanda ariko hari n'amahame yandi nagendaga ntoraguriza sinigeze ngira wenda banyitaho ngo bampane ariko burya n'isi ubwayo irakurera nuko urumva ndagenda ndavuga rero ubu uko byagenda kose umusatsi wose nzawukuraho ariko ntabwo azamenya ngo sinisize sinagize gute ariko ku buryo umuntu ashobora kumbona akambonana ishusho y'Imana yandemanye ntagize ikindi kintu nongeraho ariko buretse gatoya tukiri aho ngaho mwagize murasezerana no wa mugabo mwarabyaye byabaye bite ko kugeza ubwo mperuka wagiyeyo nta kintu mbese wigiriye gusa uvuti muhaye amezi 2 hari 3 byageze mera bite tukiri aho ngaho byageze aho niwe washakaga ko dusezerana ariko ntabwo ngewe nabyumvagamo cyane akagera aho akantorera n'abantu akavuga ati uyu mugore ntabwo ashaka kudusezerana mwari umwana mumaze kubyarana twari tubyaranye umwana umwe no kumva ko wakomeza mudasezeranye yego numvaga unyuranye n'abadamu benshi rwose ubwo numvaga gusezerana nawe nta kintu byamfasha kuko buriya hari ubuzima ubamo ukumva hari ibyo udakeneye nk'ubu ikintu cyitwa umutungo nikijya kindi ngewe namvaga ko gusezerana n'umugabo ari uko ushaka imitungo ye ntayo nashakaga kuko nagiye ngiye gushaka we nkumva ubwo n'ubuzima nibuza sinshaka imanza nankanswe yari afite n'abandi bana afite n'umuryango ngiye nta muryango nagiraga rero kuzahangana nawe ngo ni imitungo ngewe ntabwo numvaga mbishaka ikomereze nagira ngo ako ngako tugasobanukirwa ariko nyine twaje gusezerana kuko byageze aho ngaho tujya mu murenge ariko kubw'ingufu z'abantu n'ubu utabishakaga byageze aho mbona burya iyo ubana n'abantu ugenda ugakira kuko ruba ari urugendo ruhoraho wari wizeho handi nyine bijyanye no kwisiga numviyaga rero hari urwara nari mfite ku kirenge rutari rurimo byansabaga ko nomeka rero inzara kwibaza rero ukuntu nzareka kwisiga verine kandi wometse inzara ntabwo byashoboka ko uzomeka ngo uzigire utisize verine ndibaza si iyo ntabwo nayireka ndavuga Mana nawe urabireba nyine ntabwo verine nayireka burya Imana hari ukuntu igukunda mukasigara muganira nkaho mureshya naravuga rwose nawe urabibona numvaga kandi nyibwira nyireba ntabwo rwose verine iyo ntabwo nayireka ariko ikintu cyantangaje mbere y'ibintu byari bindiho verine niyo naretse mbere kuko nayibwiye Imana ngo sinayireka aba ariyo ndeka najya nsuhuza nkagusuhuza noneho ubundi iyo nabaga ku isabato ku wa nyuma byananiranye yuko mbona umwanya wo gusiga verine nazaga gusuhuza abantu gutya ku isabato meze gutya kugira ngo bataza kureba ko inzara zisa nabi nuko nyikuyeho mbona ngiye gusenga birakunze mbona ndimo ndasuhuzanya n'abantu birakunze ndavuga intamena n'icyo uragikoze hanyuma rero ubwo hari hasigaye ku kibazo cy'imyambarire urumva imyenda yanjye iyo nagiraga yo gusengana ariko imyinshi urumva ko ariyo mu minsi yo kudasenga yabaga iteye ukwayo rero kugira ngo nzayireke numvaga ntazabona ikindi cyo kwambara ariko mva nari nsigaye nanawureba nkumva ndasesura umeze ese ubundi umugabo wawe tukiri aho ngaho uko iyo myenda wambaraga ntabwo yarayishimaga cyangwa yakubwiraga wa mugabo wawe rero buriya ntabwo njya amenya ukuntu abantu bateye mbanza ataranayibonaga umugabo n'umwana mwiza pe mbanza ataranayibonaga kuko yarazi ukuntu nteye kuko twashakanye nzi n'amafuti yanjye yazi n'amahana yazi niba yaravugaga ati uyu muntu hari mukozeho bya intambara sinzi wenda ukuntu yabitwaraga ariko nko kwisiga nta kintu yigeze abivugaho cyangwa n'imyambarire n'ibiki byose nta kintu yigeraga abivugaho kuko yavugaga ko ikintu yanga
ari kora ngo urengejeho akantu kandi nanjye kora sinayambaraga ubwo urumva nta hantu twari tuzahurira ikomereza iby'imyambarire rero ntiyanabyitagaho rwose nuko nashoboraga kwambara kandi n'ubu n'abana be hatabayeho nyina ahari banambaye ubusa ngire ngo yanabareka akavuga ati birabareba nuko ubwo rero byabaye ngombwa ko imyenda yanjye kugira ngo ntandukane nyine na bya bindi byose na bya bindi kugira ngo ntangire kwambara ukundi nabyo urumva byagiye bingora ariko uko nabwiraga Yesu nkamubwira ntumva narese ubu ngubu urabona ndi bwambare iki ingutiya se bayijyana ku kazi ingutiya se bayikorana gute niko nabyukaga mubwira nkabona ingutiya ndayambaye ngiye ku kazi ndanatashye nkabona kandi byakunze numvaga rero bitakunda ni ruto n'ubu ndacyari ku ntambara ariko icyantangaje kurusha ibindi muri uko kwisiga kwanjye hari ikintu cyari cyarambereye ikiyobyabwenge gusiga ijisho numvaga byo ntazabireka ibindi byose ubwo byagiye mbireka umusatsi nageze aho ngaho kubera ko kubaho udasutse kandi udefirije ntibyakunda nageze aho ndawogosha kugira ngo ntunge naturere kandi urabona ko mfite n'umusatsi mwiza nta n'icyo ntwara rwose nta kibazo ariko narawogosha umugabo nawe ntiyamenya ko nkogosha kuko narawogosha mbanza kubimuhisha tukajya duhura mfutse agatambaro igihe kimwe rero sinzi ukuntu yumvishije nsokoza arebye ati wabigenje ute yajyaga avuga ngo kubana ngo n'umugore wogoshe ngo ni abagabo babiri baba babana mu nzu ariko abonye nogosha aravuga ati nabyo se simbona bikubereye ndavuga intuku ni ugukora kw'Imana nta n'ikindi yongeyeho ubwo icyo nacyo mba ndagisimbutse kugira ngo rero ngire ikibazo kuko rya jwi ryamporagamo ngo nkubwiye ngo ubwirize aba bantu wababwira iki kandi musa ubwo urumva no kwisiga byagombaga gutandukana umva rero jarevure ndayireka cyakora hari ikintu cyo nari nararetse kubera umuntu yigeze kukiganira tuhagararanye umusaza umwe yaravuze ngo umwana wa ntuzigire wogosha ngo ibitsike ngo ibitsike ngo ni umurimbo ngo Imana yaduhaye ngo hari abantu rero ngo babifata ngo bakabyogosha ngo barangiza bagashyiramo ikaramu kandi ubwo yabimbwiraga n'ubundi nabikoze atabizi urumva birabizi ko abagabo batajya batinda ku bintu ati ntuzabikore n'umunsi umwe ntuzabikore kubera rero umuntu aba yakubwiranye kubera ko umuntu aba yakubwiranye urukundo nahise mbyumva cyane ubwo ibintu kogosha ibitsike ubwo nimakiye agahandi ariko ku bitsike byo nari narabiretse kubyogosha no gukosora Imana Imana yavuze ngo byiza n'ugiye kwikosora ubinyuza aho ushaka ubwo rero nari mfite ikibazo cyerekeranye no gusiga ku jisho ayo jisho ryari ryaranteye ubwibone nkumva ko ngomba gusigaho akantu umuntu areba neza kubera ko yarisize nkumva nyine ni ikintu numva ni ikintu ntazashobora ku buryo ndabyibuka ko ahantu nasengeraga hirya y'igitanda nariraga nkavuga ngo Mana umuntu yagenda mu nzira gute atisize se ku jisho umunwa byo birashoboka inzara byo birashoboka byaranakunze ariko se ni gute ushobora kugenda ijisho ridasize byantwaye igihe byo ni nabyo byantwaye igihe bintwara igihe numvaga rwose bitashoboka ariko kubwo gufashwa n'Imana ibintu bigenda ni ruto mbona naragarutse ku mwimerere ndashima Imana kandi urasa neza cyane pe umudamu mwiza cyane amen nshima Imana rero yuko noneho ubu ngubu ijwi ryaza kumbwira ngo wababwira iki kandi musa ubu noneho ntiryabitinyuka kuko ntabwo nabikize kubera ngiye nabikize kubera Yesu we washakaga umutima wawe kandi Yesu utaratumye ngo mu muhanda baracyafite mu biganza none nanjye nibona ndi mu muryango mfite umugabo mfite abana babiri b'abakobwa nabyaranye nawe ubwo n'uwo wundi ariko namusanganye n'abandi bana ubwo urumva ndi mama w'amahanga ubwo rero njya ngira ikibazo cyashaka kuba cyaza ngo kinsikamire nkahita nibuka yuko no mu muhanda nahavuye ngahita nibuka neza yuko yego umugabo n'abana igihe cyarageze marume nagiye kumusura kuko byageze aho rwose buriya njya mbwira abantu atari ukuvuga ngo ni isi kuko hari icyo Yesu yakoze nababwiye ngo nta hantu ngira aho kubika byabaye ngombwa ko njya gusura marume ndamubwira arangije ambwira ngo bubatse urugo nubatse urugo wowe Roza
cyane Mm. araseka Mm. biramutangaza Mm. kuba nanjye mfite umuryango kandi niwe nari narasigaranye, ariko ajya avuga ati uri umwana wanjye, ni ikosa nakoze kuba ntarakurikiranye ubuzima bwawe, ariko ntabwo ari we, kuko Yesu yagiye anyigisha. Amina. Ubu nta kintu gishobora kuza ngo kibe cyatsikamira umutima wanjye kandi kirenze icyo nanyuzemo. Ntacyo. Bishoboka rwose. Ntacyo. Ubu njya mvuga ngo muri rya sengesho nasenze kera mbabaye, mvuga ngo Imana izampa umugabo ufite abana ngo ndebe ko nzabana. Imana yampaye abana, biba ngombwa ko bibanza kuba ari urugamba. Ariko reka nkubwire, Imana igushyira mu ishuri ryayo. Amina. Hari abantu bajya bambwira bati jye bari abana sinari kubana nabo, ariko abana ni abanjye. Amina. Kandi pe byarangoye birangora, ariko n'uyu munsi n'abana banjye banyita mama. Amina. Kandi bajyaga babwira nk'umukozi bakamubwira bati uriya kumwita mama biratugora, ariko ubu Imana ifite uko yabigenje. Amina. Ku buryo n'abari abana banjye. Haleluya. Ubwo rero niyo mpamvu nkubwira ngo ndi mama w'abana. Utari afite umuryango, utari ufite epfo na ruguru rwose, nta papa nta mama nanjye nkaba mfite umuryango. Amina. Umuntu akaba ashobora kuvuga ati ndarara kwa runaka, kandi runaka afite umugore witwa Rose. Amen. Ni ikintu mp'agaciro umuntu nkanjye akabyara, akitwa mukakanaka, akitwa mama kanaka. Ese ubundi bakwita mama nde Rose? ubu hari umwana mutoya witwa Shenge, niwe witwa ngo agezweho banyita mama Shenge. Ariko ubundi hari abanyita mama Rena, hari abanyita mama Toni, kuko biterwa n'igihe cyangwa nabo uko baza babana. Ariko ubu akenshi banyita mama Shenge, kandi ndabishimira Imana. Imana yakoze ibikomeye rero, kuko yaranyimenyekanishije. Mfite amasezerano yayo hano mu gice cya 7 cyo mu gutegekwa kwa 2, mu gutegeka kwa 2 igice cya 7 umurongo wa 7 haravuga ngo icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya, suko mwarutaga ayandi mahanga yose ubwinshi, ndetse mwari bake hanyuma y'ayandi yose. Amina. Ahubwo nuko Uwiteka bakunda, bashaka gusohoza indahiro yarahiriye ba sekuruza banyu. Nicyo cyatumye Uwiteka bakuzayo amaboko menshi, akabacungura mu nzu y'uburetwa, mu butware bwa Farawo umwami wa Egiputa. Nzi rero aya magambo ajya anezeza cyane. Ntabwo nari ubwoko, sinari na bwinshi, ariko Imana yatanze ingabo nyinshi zipfa ku bwanjye kugira ngo imbone. Ahari iyo nza gupfa sinari kwibukwa, cyangwa se mba narabaye n'indaya, n'inzoga. Muri uko kuba mu muhanda sinigeze nk'u ibiyobyabwenge, ntabwo nigeze nk'u inzoga, yewe nta nubwo nigeze mparwarira sida kuko abandi bana bose bashobora gufatwa ku ngufu bakagira gute. Imana yarahabaye imbere umubyeyi ntari nyiza. Ndashima gukomera kwayo. Amina. Kuko yaranyimenyekanishije pe. Hari uburyo abantu bashobora kumva bakabyumva mu buryo budashyitse, ariko jyewe Imana narayibonye. Narayibonye kuko yankunze jyewe ntazi urukundo icyo ari cyo. Murumva nta muntu wanyigishije gukunda. Iyo nza kuba n'undi, nta n'umuntu wari kugira agaciro mu maso yanjye. Nari kubaho nkumva ko nireze, nkajya nanabikandagiza abantu. Ariko nshima Imana yuko mfite umuryango. Amina. Kandi ikintu gikuru njya ngira ni umuntu. Umuntu iyo mpuye nawe nirinda kumutakaza, kuko mba mbona ari uw'agaciro. Ni umuntu niwe wabaye ingume kuri njyewe. Kubw'ibyo rero iyo mbonye umuntu nirinda kumutakaza, kandi nzi neza yuko n'ibisigaye Imana izabikora. Haleluya. Ubuhamya bwa Ruth buraryoshye cyane. None se abana barangana bate abo ngabo wabyaranye n'uwo mugabo? Uwo nguwo wabyaye mbere hariya wamubye muri 2? Afite imyaka 21. None abo umukurikira afite imyaka 11, umukurikira afite imyaka 2. Wari wabipanze cyangwa? Numvaga kubyara indahekana ntabishobora, ko tugira n'ibikomere abantu bagiye baba nk'uko mu muhanda. Hari ibintu burya badashobora, hari ubuzima babamo, ukumva ibintu iyo bigiye kuba byinshi wumva biremereye umutima wawe. Hatabaye Kristo no gusara burya umuntu yasara, kuko iyo kimwe gikubise gikangurana bya bindi. Ariko rero Kristo arahari kugira ngo abe ari we uba umuhoza wa byose. Amina. Ubuhamya bwa Ruth buraryoshye cyane. None se abo bana b'uwo mugabo barangana bate? Baracyari mu rugo, barashatse, bimeze? Oya, ni batoya, kuko njyewe nkihagera nasanze batahaba. Yabanaga n'umwe mukuru. Umukuru ubu yarashatse,
udutoya rero ngo mama watwo yari yaratujyanye kuba mu cyaro, biba ngombwa ko bijya mu nkiko, turababurana baraza, basanze ubwo mfite yari afite umwaka umwe, ubu rero mu myaka 12 hafi mpamaze, umwe afite imyaka 16 undi afite 17. Donc nabona umwe namusanze afite imyaka 5 undi afite 4. Okay. Hanyuma rero Imana mubanye muturetse ibyo, donc ni inshuti yawe, mubanye mutese ko umugabo warasenga, murasengana mu rugo bimeze. Imana yanjye ni inshuti yanjye, ndetse birenze uko umuntu ashobora kubyumva, kuko niyo mbwira. Amina. Ubundi uzi ko umwana iyo afite umubyeyi, iyo hagize ikibazo kivuka mu rugo ahita ajya kumubwira. Njye rero ntabwo ariko bimeze, ahubwo mfite aho mbwirira Imana yanjye. Amina. Umutware wanjye rero no gusenga ntabizi, kuko niyo umubwiye gusenga arakubwira ngo iryawe ntirihagije, azi ko ndi na pasitori. Ubundi yo yiboneye muri make umugera ku Mana, azi ko ndi pasitoro. Niyo umubwiye gusenga, niyo afite ikibazo arahamagara ati nyamuneka senga ndapfuye noneho birarangiye. Kuko we yari umukatolika, ariko babandi batajya no mu rusengero. Noneho gusenga urumva ntabwo bihabwa agaciro cyane, cyokora iyo afite ikibazo turapfukamana tugasengana, iyo asanze amasaha yo gusenga yacu ageze nawe turasengana, gusa abana bo turasengana nyine, urumva bagiye kuri kote ya nyina. Mwana ni inshuti yanjye. Reka mubwire rero Roza, wicika intege, ndavuga kujyana n'umugabo wawe, kuko icy'ingenzi ni uko yabonye ko wera imbuto, akaba azi ko Imana usenga ari Imana ikomeye, akaba azi ko iyo sengesho ryawe rifite agaciro, rero ati nkuye n'ikibazo atabara usenge. Icyo rero nizere ubu nanjye ngiye kugufasha. Amena. Amina. Sha tugiye kumusengera tu. Amena pe. Tugiye kumusengera kandi uzumve ngo Imana izamukoraho. Kuko niba hari amasengesho, hari ibintu ujya ngenderaho. Yesu yagiye abwira abantu ati mbese kwizera kwawe kuragukira niko kugukijije, cyangwa dusabe nk'uko Imana ishaka. Hari igihe utandukira uti kanaka napfe, kanaka ni umugome, ariko iryo sengesho rivuga ngo umuntu nakizwe, cyane cyane umugore we, bien nyifite ubuhamya bwinshi cyane. Reka rero dufatanye kwizera. Amen. Okay, tugana ku musozi rero w'iki kiganiro. Icyo nakubwira wowe ugikurikiye nuko iyo Mana dusengera akomeye. Ubonye Roza ntabwo avuga ngo n'umwana wabaye mu muhanda, ntibishoboka rwose, ntabwo wabirota ntibabikeka, ntabwo wabirota ntibabikeka. Nanjye narabyumvise bwa mbere, ariko ntabwo bishoboka. N'ibyumva bwa mbere naravuga ntabwo bishoboka, ariko yabyivugiye ntiyajya kwihimbira. Ariko murabona ko Imana ishobora kuvana hariya ku cyavu ikaguha umuryango, ikaguha umugabo wo gukunda, ikaguha abana, ikaguha izina, ikaguha urugo cyane rwose. Haleluya. Amen. Imana rero ikatikomereho, ni Imana ikomeye cyane, ni Imana yumva amasengesho, ni Imana igusanga aho uri, itavuga ngo urakiranuka, itavuga ngo uri umwana wa kanaka, ikagusanga ikabona mu ruho wawe, maze ikakugenderera, ikakunezeza. Ikareka dusome amagambo, nshakira amagambo tubona muri Yeremiya 29:11. Agiye mu gihe cyareba, ndagira nkubwire ngo nawe niba sinzi ikibazo ufite uko kimeze, ariko iki kiganiro kiravuga cyitwa ngo usanga Yesu akuruhure. Sinzi yenda urarwaye, yenda kubwiye yenda urwaje covid cyangwa urwaje covid, cyangwa bakwirukanye ku kazi, cyangwa urashonje, cyangwa simbizi ikibazo ufite kiriko kiremereye ko kinga wapfushije, ariko usanga Yesu akuruhure. Amen. Wahageze yenda wahadusomera 29:11. Imana ifite umugambi mwiza, nkuko Marie Rose yamusanze atayishatse rwose, atana ariko ikamusanga ikamushaka paka imubonye. Nawe nagiye nkubwire ngo Imana ifite umugambi mwiza. Reka Rose dusomere umurongo wa 11 uravuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira. Amina. Ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ni Uwiteka avuga. Komeza. Kandi muzanyambaza, muzagenda munsenga nanjye nzabumvira. Amina. Muzanshaka mu mbone, nimunshakana umutima wanyu wose, nzabonwa namwe, ni Uwiteka avuga. Haleluya. Nushaka kurikiraho. Yes. Nagira ngo rero mbwire udukurikiye ko kiganiro kiragana ku musozo, ariko Roza niba hari ikindi kintu wumva wavuga yenda ntakubajije, wakivuga mbere yo kudusengera, noneho ukadusengera tugasoza iki kiganiro. Yego. Gusa icyo navuga nuko Uwiteka akomeye. Amina. Kandi iyo yasezeranye arasohora. Amina. Natangajwe nuko yampaye isezerano muri Yesaya
gice cya 49 avuga ngo abami bazaba ba so bakurera, ngo abamikazi bazaba ba nyoko bakonsa. Iyo ugiye kureba ukabona uko umwana wo mu muhanda abaho, ntarware bwaki, ntarware umusonga, kuko ndibuka hari igihe twanyagirwaga njye n'umwana wanjye, tukanyagirwa imvura ikaduhitiraho tudafite aho turi bwugame, ariko ejo ubuzima bugakomeza. Sinigeze ndwaza umusonga. Mukarya iki se mukanyamana? Ntabwo byoroshye. Ibyo Imana ikora ni ibintu bitangaje. Twashoboraga kuba twahura ukampa ibyo kurya kandi ntanabigusabye, kuko ngiye gusaba byari byaramena, ariko Uwiteka yarabikoze, arabikora, umwana arakura. Urebye nuko angana, ni umusore rwose. Ajya ambwira ati ariko mama, nanjye nkeneye kumenya amateka yanjye. Ntayazi, kuko muvunguriraho dukeya hari ibyo yigeze yambaza, nkamubwira nti numara gukura wabaye umugabo uzaze tuganire, ariko ntabwo ari ngombwa. Ariko Uwiteka yakoze ibikomeye, kuko nitaweho nawe. Yakoze ibishoboka byose, kandi nzi neza yuko atigeze ntererana. Icya mbere, ubu nzi neza yuko iyo mubwiye aransubiza. Aho niho rero nshinga agati, kuko abana nanjye. Hari ukuntu nkatwe turya ari uko twakoze. Abantu bibaza uti muri covid bigenda bite, kuko hari igihe uva mu rugo ukavuga uti ntagiye ntabwo umuryango uri burye, ariko jyewe ndarata Imana, kuko ahantu naboneye yuko ntariho ku bwanjye, nabonye ko ari Imana ibana nanjye, nuko no mu gihe ntakora mbaho. Kandi Imana ikigaragaza, ndetse nkabaho no mu buryo burenze, abana bakabona ibishoboka, kandi nta ruhare nabigize. Ubwo rero iyo Mana niyo navuga, kuko niyo yambereye umubyeyi mu bibaho byose, ndetse n'uyu munsi ikinshyigikiye. Ndavuga gukomera kwayo, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nshimire Roza mu izina ry'uwadukurikiye wese. Roza, turagushimiye kuza ukavuga ubuhamya bwawe, nzi ko buzafasha benshi. Ubu hari abantu wenda barimo kurara hanze, se bafite n'ibindi baremereye, ariko babonye ko Imana ishobora byose, kandi dukunda uko turi. Yego, rero dusoza udusengere. Yego. Nanone Mwami Imana yacu urakoze, kuko wabanye natwe. Iyo tuvuga ibi ngibi ntabwo tuba twihimbaza, ahubwo tuba tuvuga aho ugejeje ukora, kandi tukwizeyeho ko n'ubundi ugikora, kuko imirimo yawe itangaza. Tuvuga ibi ngibi kugira ngo n'abandi bafungiranywe mu kazitiro k'ibibazo bamenye yuko hari kandi wita kuri buri wese. Turakwinginga rero ngo ubuhamya bwacu buzafashe benshi, kandi ntihazaba ari twebwe tugaragara, ahubwo gukomera kwawe aba ariko kuzagaragara. Ubushorere, kandi imitima izabwumva izatsindwe nawe. Uzabahe kwihana no guhindukira, kandi natwe uduhe kugumya kugufataho, kugira ngo ugumye kutubera umuyobozi. Uduhe umugisha wawe, kubwa Yesu umukunzi wacu. Amen.